TV nkibisanzwe muzi yuko tujya tubageza ahantu kure ahandi mutabasha kwigerera. Uyu munsi twasuye umworozi w'ihene uhageze bakumirwa ihene nziza zisa neza. Kera bajyaga bavuga ngo ni itungo ryo mu batindi, ariko ubu ngubu ni itungo ry'abakire. Ntekereza ko ibintu byagiye bihinduka. Uyu munsi rero twamusuye twagira ngo atubwire muze bakwita nde, ese ahangaha ni hehe, uri muntu ki, ibintu wabitangiye ryari, ni gute watekereje kabisa gukora umushinga nk'uyu nguyu w'ubworozi bw'ihene? Murakoze. Nitwa Nshoko z'Abahizi na Butahe. Yego. Aha hantu ndi mubona nkorera akaba ari mu Burasirazuba mu karere ka Bugesera, umurenge wa Juru, akagari ka nkaba rero nkora igikorwa cy'ubworozi bw'ihene. Ikindi kibazo ahari aho mwari mumbajije kivuga ngo ese ubu bworozi nabwo se ubworozi mwatangiye ryari kubukora? Navuga ko mumaze mu gihe kuko ntabwo ari ihene gusa natangiriyeho, natangiriye ku bintu bitandukanye. Ubwo rero iki kibazo kisa nk'aho kiremereye kuri jyewe. Mu by'ukuri ubworozi bumaze n'igihe kirekire. Umuntu yakwibaza ngo muzehe kugira ngo utekereze korora umushinga nk'uyu nguyu w'ihene, ntabwo ziri ahantu hato, ziri ahantu hanini kandi zirasa neza, ni ikintu cyo gategura? Nakoze imirimo itandukanye. Ubundi nize elektirisite, nibyo nize. Ubwo rero nakoze ahantu hatandukanye, nakoze muri za anturuprize, nakoze mu makampani atandukanye. Ahantu namaze igihe kirekire nakoze muri elektrogaze, ikitwa elektrogaze nza, ndetse kuvayo mbere yaho nakoze aho bitaga anturuprize ya Seburikoko. Nyuma yaho nanone naje kujya muri Telecom. Muri Telecom rero naje naho kwamara igihe, muzi ko Telecom ariyo yaje kuba Rwanda Tel. Aho rero nahakoze igihe kirekire. Ubwo rero mwumva ko mu nshamake nibyo nakoze, ariko nk'umuntu w'umutekinisiye wafunga amashini akomeye, ugahuza mu mashini akomeye cyane kugira ngo agire umuriro utatwika ibyuma, turya ngo tubwire ukuntu watekereje uravuga ngo reka mve mu mashanyarazi mve muri zino mashini zikomeye ngende njye korora ihene z'ubwoko bumeze gutyo. Ese hari amabikopeye? Ese ni ibintu byavuye kuri papa wawe? Ese ni ibintu wabitekereje utari kwere? Ntabwo ari ibintu byo mu muryango, ahubwo ni ibintu nabonye ko ari ngombwa mu gihe nk'iki ngiki. Nk'uko nababwiye, noroye ibintu bitandukanye, noroye inkoko, noroye dendo, noroye imbata, noroye inkwavu, noroye inka, ihene rero ndazoroye. Ariko cyane kugira ngo njye muri iki kintu reka aricyo tuvugaho cyane, kuko aricyo turimo ubu ngubu, maze kwitegereza mbona yuko uko igihe gihita abantu turiyongera. Niba twiyongera ubutaka bwo ntabwo buziyongera, niba butiyongera biradusaba yuko dushyira imbaraga mu bworozi bushobora kwaguka mu gihe gitoya. Ni muri ubwo buryo rero nabonye yuko ari byiza ko dushyira imbaraga muri izo hene, kuko nabonaga yuko nanone mu gihugu cyacu zikenewe kandi abantu bataramenya kuzorora. Ariko mbitekereje kandi nabikoze mbona birakunda, niko gutekereza nti reka mbishyiremo imbaraga kugira ngo na ba bandi bari bazi ko bidashoboka bazajye babona aho babasha kuza kubyigira ku munyarwanda mugenzi wabo kandi ukwiye gukurikiza. Umuntu yakwibaza, ubu hari umuntu utekereza uvuga ngo nanjye nakora uyu mushinga, ni diru ki, mbese ni irihe banga ririmo kugira ngo hari umuntu ushobora kuba afite uburyo ki yaguze amafaranga muri banki? Ese ufashe amafaranga ukayaguza muri banki cyangwa ukajya kwa mugenzi akaguha miliyoni 50 uba ugiye korora ihene, kweri za miliyoni 50 wabona umusaruro wishyura za miliyoni 50 wishyuye abakozi, wakwishyura rya deni rya mugenzi wawe? Waryishyura. Gusa icyo bisaba kuba wabanje kubitegura neza. Hari igihe umuntu ashobora kukwigira umushinga akabigushyirira hariya ukavuga ngo ngiye gushyira mu bikorwa wa mushinga, ariko nubwo ugiye gushyira mu bikorwa wa mushinga icya mbere ese hari ubumenyi ufite muri wo muri icyo gikorwa? Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri, tukiri aho ngaho muzehe, icya kabiri tubwire ni ubuhe bumenyi umuntu agomba kugira ngo yorore ihene? Turazi yuko
akenshi na kenshi umuntu abantu bigite amatungo baveterineri wenda rero babize ku munsi w'amatungo bitandukanye umuntu utarize veterineri atari umuveterineri ashobora korora ihene kwene ashobora kuzorora kuko nange mwabyumvise ko ubumenyi iki umuntu gusabwa kugira ngo umuntu abe yakorora ihene burya rero ibi bintu byo korora ntabwo twavuga burya ngo ni siyansi ntabwo ari rimwe guteranya na rimwe ko babyara kabiri ibyo rwose abantu twari dukwiriye kubisobanukirwa ko bitandukanye cyane kuko burya ikintu cyitwa ikinyabuzima kiba gishaka yuko nacyo kikwiyumvamo kikwiyumvamo kuko burya ikinyabuzima cyose gishaka ibintu bihuje uzarebe ikintu wimenyereje cyose kirakumenyera ushobora kugera ahantu ugasanga imbwa yaho iraryana wayimenyereza ikakumenyera ugasanga rwose murasabana si ikindi rero nuko ikinyabuzima cyose kiba gishaka yuko nacyo ubana nacyo babandi borora bakajugunya bakarekera abakozi nibo batajya ku musaruro ariko ugika cyegera icyo waba cyoroshye cyose ukagisura ukagenda ukareba uko cyaryamye uko cyariye umubyeyi aba ajyava ngo ushaka inka aryama nkazo nyabona icyo ushatse kuvuga ushaka inka aryama nkazo cyangwa aba hafi yazo umuntu yakwibaza nimba ndareba ihene nyinshi ahangaha z'ubwoko butandukanye ahangaha mworoye ihene bwoko ki ese ni inyama n'iz'amata ni bwoko ki bw'ihene mworoye mfitemo ubwoko butandukanye mfitemo ubwoko bw'inyama nkagiramo ubwoko bw'amata nkagiramo ibyimanyi by'izo zose nkagiramo n'inyarwanda zazindi za gakondo muzehe umuntu utubwiye ko ufitemo ihene zifite zikamwa ihene ubundi irakama kweri bajya munsi barakama ihene irakama rwose nta kibazo kandi igakama neza ubwo yamara gukamwa amashanyarazi gusa abantu barayanywa ayo mashanyarazi bigenda bite cyangwa se amata y'ihene bigenda bite murakoze ubundi dusangiye kubimenya yuko hambere ahangaha twajyaga tuvuga yuko amata y'ihene avura bwaki aho rero umuntu yakwibaza ngo none se iyo tuvuga ko avura bwaki bwake ni igikoko bwake ni ibiki ni imirire mibi umuntu aba yaragize ni ukuvuga ko hari ibintu aba abuze mu mubiri kuki se amata y'ihene aza gukemura icyo kibazo ni ukuvuga ko rero amata y'ihene arakungahaye mu ntungamubiri ku buryo uyanyoye agenda agakemura bya bibazo vuba mu buryo bwihuse aya mata rero ni ingenzi cyane aranyobwa bayakuramo na foromaje yego bayakuramo na foromaje ku bantu b'abasaza nk'iki gihe ngezemo ni ingenzi cyane n'abandi bantambutse burya amata y'ihene meza kuko aroroha mu igogora ikindi amata y'ihene aba ingenzi kuri ba bantu bagenda batakaza abasirikare burya biba byiza ko afate amata y'ihene kuko aramufasha kongera kuzamura abasirikare ubwo rero hari abashobora kuyandikirwa n'abaganga bajya baza bakabwira ko bakeneye ayo mata nkayabaha ikindi nanone hari ababa badafite igihe cyo konsa abana babo bakaza nabo bakayansaba nkayabaha nanone hakaba n'abantu ubwabo biyumva mu bya bibazo nababwiye akavuga ati reka ngende umuzeye umuntu yakibaza ihangane ni mu Bugesera mu kagari ka Juru mu murenge wa Juru ariko se mu mujyi wa Kigali umuzeye hari ahantu mwamufite bayari ku buryo umuntu yakeneye yagenda kuri bayari mu mujyi wa Kigali akayabona cyangwa se hari umugambi wenda muteganya kuganira na leta cyangwa se n'abandi borozi b'amatungo b'ihene batandukanye ibyo kimwakora fagitori izajya ikora foromaje cyangwa se mukaba mufite nka dayari wenda ahantu umuntu yabona y'amata nk'uko tujya tubona yandi aturuka mu nganda zitandukanye akaza afunze umuntu akaba yabona amata y'ihene afunze yakemura ibyo bibazo murakoze icyo kirashoboka kuko hari uwitwa Karubanga Innocent yego akorera ku rufungo urufungo ni hehe muri Kigali ni muri Kibuye cyahoze ari Kibuye ubwo ni muri Karongi ubu rero akora foromaje muri kino gihe ateganya kuba
yayimurira bugufi ikigali aya mata ashobora kuba yagemurwa aho hantu kandi nanone burya umushinga urakura proje irakura ni kuvuga ko mu gihe kiri imbere hari ingamba zindi dufite muzabibona twabiye okay abakunzi ba Rekindo Kinyodomo TV wigira amatsiko ukora share subscribe cyangwa hamagara kuri nomero reba hasi uzakomeza tuzakugeza ku mworozi cyangwa nawe wamuhamagara direct akaba yaguha ubworozi bw'ihene ukeneye yaba ari z'amata cyangwa se z'inyama ikindi muzehe tutari twava mu kiraranga aha hari ikindi kibazo kimwe mfite nizihe challenge nizihe n'ibibazo wagiye uhura nabyo ugitangira uyu mushinga ese ibyo bibazo wabitsinze ute murakoze ibibazo kenshi nagiye mpura nabyo n'ibibazo by'abakozi kiremwa abakozi bagakora nk'abadashaka yego icyo nicyo kibazo kinini cyane gikunda kubaho naho ibindi byo usanga ari ibisanzwe nta gihe wenda hari igihe izuba rikaba ryinshi nta gihe wenda ihene zawe zipfa kubera ko zabuze icyo kurya oya kuko namaze kubereka yuko ubwatsi mbuhunika ubu icyo kibazo sinkigira kuko ubwo bwatsi buba buhari niba mfite ubwatsi aba mfite amazi naberetse ikigega nta kibazo rero kugeza ubu ngubu ngira kandi nanone reka mvuge yuko amatungo y'ihene ari itungo ryiza cyane kurusha andi ryihanganira izuba burya ribasha kurisha akatsi ako ariko kose kumye mu gihe cy'impeshyi kurusha uko inka yaburisha kurusha uko ingurube yaburisha dore ko yo tutayishyira no ku gasozi abakunzi ba Rekindo TV niba ufite umushinga wo korora ihene ariko nkibaza ntabwo zijya zigorana mu byerekeranye n'ubuzima ko tumenyereye yuko yahene yacu y'abanyarwanda isanzwe washyiraho gasozi ubundi ukayishyira munsi y'urutara ejo ikasubirayo ikabyara ukagurisha ikabyara babiri ikabyara batatu ikabyara bane nta muti ntabwo ujya uhura n'ikibazo wenda mu gihe zarwaye ugasanga zarwariye rimwe ku buryo zakurusha imbaraga zigapfa ese umufite umuveterineri angahe uza akazisura akazivura kuri hari ihene nziza mubyeyi icyo kibazo ubaje utese nta gihe zijya zigera yenda ukaba wahura n'icyorezo runaka ntakirambaho uburwayi ngira ni ubusanzwe nk'ubw'inzoka icyo gihe rero haba hari imiti tukayigura tukayikoresha tukaziha nta nubwo ari ngombwa ko tuziha zarwaye ahubwo nziha mu gihe runaka kigenwe buri mezi atatu nkaziha imiti y'inzoka ubwo nkaba ndazikingiye nta bibazo bindi bibonekamo ikindi icyo muvuga mu veterineri ubundi mu by'ukuri burya si na ngombwa cyane yuko ushyiramo veterineri ushobora gushyiramo umuntu ufite ubumenyi cyangwa ufite ubushake umunyarwanda yavuze ngo ushaka no gushobora iyo harimo umuntu ufite ubushake arabikurikirana akabimenya nk'uko mwarimu bagije ntabwo njyewe nigeze niga igihe cya veterinari dore ko nabasobanuriye njyewe icyo nize ariko nsoma ibitabo namara gusoma ibitabo njyewe nkaba navuga ngo muri aya mezi ngomba kubahiriza gahunda yo gutanga wa muti w'inzoka kandi nanone ngomba kubahiriza gahunda ngatunganya amazi y'amazi ngashyiramo bya binini ku buryo amazi zinyoye aba ari meza nta bibazo byinshi cyane birimo noneho mutese ku kino niho ukoresha ya miti ku buryo ugomba gukingira buri mezi atatu ni uko nanone niba zahutse zikajya mu gihugu ibyo zarishijeyo ntabwo twavuga ko aho hantu hose haba ari isuku ahubwo mbangira ngo noneho nkingire nirinde kuruta ko nzajya kuvuza okay abakunzi ba Rekindo TV twasuye umworozi yatweretse ihene nziza niba yifuza korora ihene cyangwa se wifuza kugira irindi tungo worora kora share subscribe uzajya ukomeza ubone ibyerekeranye n'ubworozi kandi hamagara iyo nomero niba yifuza kugura ihene z'inyama kugura ihene z'amata muze turamukugezaho aguha ihene nziza kandi n'umusaruro ntabwo ari itungo ryo mu batindi nk'uko wabivugaga ahubwo ni itungo ngubu ryo mu bakire bye.